yamujyanye ejo warabisobanuraga imvune yagize ni hagati y'amezi atatu n'amezi atandatu niko amujyanye agiye kureba mu byukuri ko yasiba ino mikino itatu ya mbere ibanza nanjye ndiwe ni kureba nabigenza ariko namuhamagara na matawata akaba ari hafa sinamushyira ku ruhande rwose namuhamagara mu bakini n'ubuzima bw'abakini akaba babamo yabashoboye atabashoboye nanjye niko nabigenza basi areke gutanga ibindi mu kibuga atangiye abitangiye hanze aho hafa na presence y'ibifite icyo imaze kuko Sadio Mane mu byukuri kumuvuga mino minsi cyakuvuga Senegal n'uvuga Sadio Mane ni ibintu bihabanye cyane biragoye aramutwaye yirengagije ibyo byose ahubwo ikiza cyo ntegereje kumenya ikipe nka Bayern Munich iraza kubivuga iki kuko uko byagenda kose n'umunya Senegal ariko ikipe y'igihugu ye ntimuhemba yembane Sadio Mane n'umukozi wa Bayern Munich cyane Bayern Munich yatangaje ko ari ibyumweru bitatu cyangwa bitandatu bitaba batangaje imvune yagize wareba igihe mu byukuri imvune imara biranashoboka ko yaherekeza abagenzi be kuko yarabivunikiye turi bika penalty ya nyuma yateye kuri Misiri akaba ari aho ngaho atera morali bagenzi be gusa uko byagenda kose inkuru rero ihari breaking news Sadio Mane mu rutonde rw'abakinnyi umutoza 26 umutoza Aliou Cissé ahamagaye nta kindi gitunguranye cyangwa nta nabandi batunganye muri aho bakinnyi ubundi nawe Jado birasa cyangwa birajya mu mujyo w'abyandi twagarutse ku mutoza w'Ubwongereza n'uwa Portugal n'abakinnyi amaranye igihe Edouard Mendy Alfred Gomis amaranye nabigi mu bakinnyi bo hagati presque bose amaranye nabigi tabona n'abakinnyi baribyibushye cyane baraziranye iriye se zindi ribyibushye muri Senegal ni Mane Mane wenyine umukinnyi wa kabiri ku isi abantu so umukinnyi wa kabiri ku isi dore n'izina riraho ngaho basi cyo kumbwira ngo ni icyo wabona muri Senegal ngo zitwara gute Imana iyo umugisha itsinda barimo ntago rikinika Imana ibampera umugisha yewe kumwe na Equateur bari kumwe na Qatar Qatar ndetse n'igihugu cy'u Buholandi Imana ibampera umugisha pe reka turebe rero uburyo bazitwara si ubwa mbere abikoze kuko no muri Kaneru kabatwaye uribuka ko ari abakinnyi yari afite byasabye ko bakina umukino wa gatatu mu itsinda ari umukino wabo wa mbere basore nka Ismail Sa n'abasore bari baravunitse arabategereza arabihanganira bakina umukino wa gatatu ibyakurikiyeho ni amateka ko byarangiye icyo gikombe cya Afrika Senegal icyegukanye ibyo rero ni ikipe y'igihugu ya Senegal umutoza amaze gushyira ahagaragara amaze kwemeza ko Sadio Mane ari mu rugendo cyangwa azaba ari mu rugendo rw'abasore bagomba kwerekeza mu gihugu cya Qatar ejo bundi nabo baratangira urugendo kuva kuri uyu wa mbere nibwo rero baza gutangira urugendo rwerekeza hariya mu gihugu cya Qatar bagiye mu mikino y'igikombe cy'isi ubwo shyizeho akadomo rero muri izo discussion cyangwa ibyo tumaze bitwibaza Jean Luc ese arajyana gugisiga aragenda igisigaye kuri Aliou Cissé aramutwaye ariko se azamukinisha ni Sadio Mane uzakira cyane Sadio Mane gutanga morale navuga ko icyo kintu gisigaje kureba kuri Sadio Mane naho ubundi ku gikombe cy'isi uragaga ko azaba ari mu bagenda erega bakinnyi ni 20 na ba 26 se 26 hanyuma rwose n'abagera kuri 5 cyangwa 6 bashobora gutaha badakinnye match nimwe shauti badakinnye na match nimwe Sadio Mane hari rero yindi yanakina niyo yaba atari mu kibuga ariko abanyafurika twese turifuza ko twamubona ari mu kibuga turifuza ko twamubona ari mu kibuga imvune ye ingana gute simbizi gusa igihe ari nona sofa umuntu yavuga ngo ni inkuru nziza turebe ni inkuru nziza kuba ari kuri ku rutonde nta kindi rero ubwo ku byo wavugaga rero muri Cameroon kuri jya bana babonera babazi